Umuntu agira amagufa angahe? Amagufwa? Amagufwa. Canalisation ni iki? Kanari. Canalisation. Ni Canal nye, ni décodeur ya Canal. Twagiye dictionnaire. Canalisation ni iki? Canalisation. Canal ni nk'umuyoboro. Ni nk'umuyoboro. Ni umuyoboro wa Umuyoboro Canal w'iki nyine? Plus. Canalisation mva bikoreshwa mu ki kwanza? Canalisation. Iyo Canal. terme ikoreshwa mu ki? Mu gihe bari gukora décodeur. Igihe bari gukora Décodeur. ya Canal. Ubwo se baye nka DSTV? Ni DS. Silivers siyo? Okay. Tubasuhuza nanone rero, abakunzi ba Pastor Manase, aho muherereye hose, mubwira ngo amahoro misha bitangwa n'Imana bane namwe. Ngarukanye na Paula n'ubusanzwe nk'uko bisanzwe, ndetse na dictionnaire Umwana buri gihe cyo. wavutse yarazigamiwe, mba ninywera wine. Rero Byaremwe. hanyuma Abantu ndabaza, bazigamiwe kuki wanywa bose wenyine bicaye ntuha abandi? Inde? Wowe. Nta muntu upfa kwidumbukiza ngo ahe umuntu atamusabye. Njyewe Mu muco ariko uramuha akabyanga. Abazungu njyewe. Ndagusabye. Ok, aragusabye, aragusabye. Kandi kubona ku karahure kamwe ni umuco mubi. Aragusabye, muhake. Ndashakaga Mu kanya baze kumuha. Mu kanya kanya se ka ryari? kubera. Kanya. We, bikore gutya tubireba. Ngo? Agusabye none nicyo gihe. Bakamuhe, muzanire mwa. Aha. Apo. Muzanire. Bwira, Sha. bwira, bwira wa muhungu. Njyewe ntabwo nagusabye, njyewe Ntureba? nateye i Burayi. Umwana wazigamye. Njyewe mbaho nk'abazungu, n'iwanjye uraza ukitekera, ntawe ntekera. Eh? Uraza ukitekera. Niyo Ushaka mpamvu kurya. ubaho nk'abazungu. Njyewe mbaho nk'abazungu cyane. Ok, twagiye dictionnaire. Abazungu batatu n'abirabura batatu bari mu rugendo. Uri kunyumva? Eh. Bageze ku nyanja basanga ubwato nta musare, ariko bombi bazi kwambutsa ubwato, ni bumwe bahasanze. Uri kunyumva? Bazambuka bate ko iyo abazungu barusha ubwinshi abirabura babarya? Injiramo. Bazambuka gute? Si batatu kuri batatu? Ni batatu kuri batatu, ubwato ni bumwe, kandi abenshi bwambutsa ni babiri gusa, n'umwe yagenda. Ariko ikibazo gihari kiragira kiti: iyo abazungu barusha ubwinshi abirabura barabarya, bazambuka bate? Bwa mbere umwirabura azambukana n'umuzungu. Noneho bashyira umuzungu hakurya, agarura ubwato. Inde uzagara ubwato? Umwirabura. Yego. Noneho nabugarura, nabugarura azashyiramo umuzungu. Agende. Ubwo nibagerayo bazahita Hanyuma se nageraho ko abazungu bazaba babaye babiri, bahita bahita barya bamurya. Umwirabura bizaba bipfuye. Oya. Mbaje dictionnaire. Ah, oya. Ushyize aho ariko batari kunuza, bagende bikorera amayeri yabo. Umva Kuko se. ntabwo baranzana icyo kunywa cyanjye. Yarabizana. Komeza, ni ikibazo ngubaje nka dictionnaire. Nagerayo namara kujyana umuzungu. Uyu muntu ngo ashaka ntakikubwire cyishyurwa na dictionnaire cyihuse. Ni igiki? Nzanira pineapple Nagerayo amudepoje. Ikonje. Urumva, umwirabura azagarukana ubwato, urumva? Asigaye umuzungu. Ashyiremo, urumva, ashyiramo umwirabura. Buretse nashyiramo umwirabura, baragera hakurya y'abirabura babiri ku mwirabura umwe wasigaye mu bazungu Oya, babiri hano. azashyiramo umuzungu. Ariko se ubundi uri tayari? Ah, ndibutse sha. Iyo Ndibutse. abazungu babaye Azashyiramo babiri. umuzungu. Tangira, tangira. Bwa mbere umwirabura azajyana n'umuzungu, agenda depoje. Nujya nguhagarika ujye wemera uhagarare kugira ngo wumve neza. Azajyanayo umuzungu amudepoze, umwirabura agarura ubwato, ashyiremo umuzungu. Rekerera aho, nkubwire impamvu uri kubyica. Umuzungu Buretse nagerayo barababa. Oya! Buretse se banza unyumve, ariko impamvu nguhagaritse, nashyiramo umuzungu, bivuze ngo ni umuzungu n'umwirabura bagiye kwambuka, kandi hari umuzungu mbere usigaye hakurya. Oya, nagenda umuntu uza niwe uzasigarayo. Hazasigarayo umwirabura, wa muzungu agarukana ubwato. Nagarukana ubwato, abazaba babaye abazungu batatu ku birabura babiri babarye. Reka ntekereze neza. Katekerezwa n'iminsi. Uri umugome. Reka Nkubaze. ntekereze neza. Mani, zana akazima. Kandi ibyo bintu uzaba umenye bano batari bajya kuri kamera, wumvise? Ibi bintu ni byo gutekerezaho neza, ntabwo Andi ari Ibyo ni nkubwira dictionnaire. nsubizanye wampere. Kandi ari dictionnaire. Njye ntabwo Nkubaje ndi dictionnaire ikibazo. y'imibare. Ni nta mibare irimo. Ariko buri kantu kose mba mfiteho notion. Ntayo, uri munsi ya zeru. Ingese. Aho uri munsi ya zeru. Banza ubaze umwumve ntekereza Wowe neza. nkubajije wowe. Inde? Nkubajije wowe. Ngenda kubye ngo urampe iminota 30 mbitekereze. Ndaba nashoje ubu tuzagaruke. Eh? Ikiganiro ubwacyo ni iminota 20. Mwaka. Ntayo nguhaye, ujye kubaza abandi. Baba nabitekerejeho neza nabikora. Baburetse ubwenge bwawe. Wowe tekereza neza rero. Bwavuye ku gihe baburetse. Dictionnaire Baburetse, cyangwa ni baburetse. flash yazanye virus. Ariko buriya Ufite ibintu waraborotse bisaba gutekereza kundi ntabwo ubishoboye, naje oya kukumenya. ndabizi. Ndogikore se. Reka mubaza koroshye. Nasubirayo urumva Inde? umwirabura nasubizayo ubwato. Tangira ubwo ngo amahirwe ya kabiri. Umwirabura azabanza ya nyuma. ajyana umuzungu. Urumva umuzungu amudepozeyo agarura ubwato. Buretse ngo tangira umwirabura. Azabanza ajyana umuzungu. Yego. Mu karahuri. Amudepozeyo. Mu Noneho umwirabura asubiranayo ubwato. Noneho nasubiranayo ubwato azashyiramo umuzungu n'umwirabura. Rekerera aho nanone. Nashyira umuzungu n'umwirabura baragera hakurya bahinduka abazungu babiri ku mwirabura umwe bamurye. Zeru. Oya urasubiza ute niba ajyanye umwirabura umwe ntazagarukana ubwato. Mumbwiye ngo mbere hagiye umuzungu n'umwirabura. Siko wambwiye. Baraba babiri babiri. Umwirabura akarugarukana ubwato. Yahagera agashyiramo umuzungu n'umwirabura. Ntabwo barenga batatu, babiri ntibarenga. Ikintu cyarapfumaguritse ariko. Munuza hajyamo Kugeza babiri. ejo abantu batatu se barajyaho bate? Oya oya mwa wijijisha wimbaza ibintu bimeze nk'amahurizo mwa. Kandi dictionnaire. Ibibazo ntuzi ibintu bimeze Ndakubwira ngo rwose. uretse ikintu uza waborotse wasoma. Oya, Kwenga amata y'imvubu ngo ni pinki, ngo inzovu ihaka amezi angahe, ibyo warabiborotse. Iki se? Ibyo ndabyemera. Ariko Ibyo ndabizi. ibyo ntabyitonde nabikora. Ntabyitonde nabikora. Kiransobye. Habura iki ngo ucyitondere Reka rero? Kiransobye. Si wigize inuri n'uyu akagira umuhirimbiri nanjye. Yakirimbizwa n'ibisoma amahurunguru. Ni irihe jambo wabwira umuntu yishimye akababara, yaba ababaye akishima? Ukize ahangahe? Ukize ahangahe? Ngo ni irihe jambo? Wabwira umuntu ababaye akishima, yaba yishimye akongera akababara. Akize ahangahe? Ndayafite Oya, se. ntayafite man, ujye usubiza. Kubera iki ntayafite uri umubere? Ndayafite se, Rwose ntayafite. Mwese muri abakene muri abakene. Ndiwe. Jewe. Agusabye fanta se atakennye. Ngusabye Umukire afite fanta na n'idictionnaire Ntabwo ndi turabyemera. umwana wateganyije. Uravuga ngo ni irihe jambo? Wabwira umuntu yishimye akababara, yaba ababaye akishima. Njyewe ibyo nabikora ndi dictionnaire. Gikore nyine turebe. Ni ijambo ryitwa bizashira. Cyo Biki? bizarangira. Ubwo umuntu yishimye bati bizarangira. Akira, mbere yawe. yuko nkomeza. Babindi fanta. Bagwindi Byose bizashira. ibigize. Ushobora kubona umuntu ari umukire yishimye wamubwira ngo byose bizashira Akababara. akababara, ariko yaba ari mu gahinda byanze nyine abona yihebye akamubwira byose bizashira. Kuki ubaje ikibazo gihwanye no kwifuza kwawe se? Njye se ndishimye. Nawe bizashira. Bizashira nyine. Ibigize. Ibyo ubuketse ubwo Hari n'ubwo bukene munyurira nasabye fanta ni umutindi byose bizashira. Uzi ko iryo jambo naryo ribi ribaho ahubwo. Kandi uribwira umuntu ubabaye akishima, yaba yishimye akababara. Arawa, baterwa no gukorera bati banze gushaho ndebe nyine. Cheers, ahubwo. Utazankuraho se ndi kunywa njyewe. Bikora n'uwo mugabo. Cheers, Ni? Okay. dictionnaire wanjye. Akira Twagiye. uretse ko butamfata. Ndagira ngo mumbwire ijambo rimwe ry'Igifaransa ribonekamo ingombajwi zose uko ari eshanu. Icyo mvuze. Akantu utasomye ntabwo wagashobora. Ndabizi ubwonko bwawe. Iki se? Nawe ujya ubukoresha. Keretse uri gusoma akantu k'ako kanya. Ni je t'aime. Nabukoresha. Je t'aime? Wapi? Ara. Ingombajwi zose eshanu. Ry'igifaransa. Ririmo ingombajwi eshanu. Ni ijambo cyangwa ni interuro? Akumana uri kunyumva Ni ibyo navuze? ijambo. Aho nta kintu mfataho. Ngaho. Jamais. Ngaho binyereke. Mbwiramo i u o a e. Jamais. Binyereke nyine. Uratumwereza Byandike. turabyandika. Akira byandike nyine. Cya nanjye reka Byandike. Jamais byandikwa bite? Uzi ko waza Byandikwa bite? haraburamo u. Sur dictionnaire. Hareburamo u. Ni gato. Muri se o iyo irimo. Jamais. O irimo. Oya ntayirimo. I irimo se yo. Ibyo ni ibintu waborotse. Ikintu cyarapfuye. Ibyo ni ibintu waborotse. Okay, ntacyo Ibyo ni nareborotse. ijambo Hanyuma waborotse. wowe rero ibishaka ngo uhaye umwanya. Njyewe ibintu bifata umwanya muremure. Ahubwo uvuga uti njyewe jamais sinagisubiza wenda ivuga. Tubaze chat GPT. Oya byihorere. Yihorere. Ngaho nsubiza. Nkubaje ibibazo bibiri tunguhaye akanya wabikora. Urangije uti basi bizaguhinduka n'umukoro. Mwategereje mbese? Njyewe icyaka cyari kinanije, banza ariyo mpamvu ntabikoraga neza. Iyo mutegereza, sibyo? Njyewe nabyemeye, nta. Wowe nakubajije, wayamanitse. Nze kuguha umukoro wo kugera mu rugo. Dictionnaire. Ko nagerageza. Oya, ntabwo wagerageza. Continue. Continue ntabwo ari reka, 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 reka. Basi. Continue nta o iri mu bwabyo. Ndumva ari Wewe irimo kuri continue. Irimo. Ariko hanyuma i iri he? I inya i. Conti i continue. Hanyuma a iri he? We. A iri he? O iri ko iriho. Iriho. Hanyuma a iri he? Ariko nari ndi mu nzira. Kora nyine, nguhaye umwanya. Wampa endomi. Nta niyo naguha. Twagiye. Mu Gifaransa nta Ngiye accent. kukubwira Urayica bikaba Ngiye zero. kukubwira irindi. Constitution. Ntibishoboka. Constitution ubwaryo nyingiramo a iri hehe? Ubanza unatekereza. Dufashe nyine. Constitution, umbwira uti e iri hehe? Ah, kwa sha. Habuzeho gato. Amabere ko yakwanamye sha. Habuzeho gato. Ntabwo ari gato, ni ikintu kinini, nzi neza ndi kukubaza. Ejo ko ntera Ritubwire. français. Basi. Ritubwire. Tugerageza nawe, ntukajye upfa kubaza ibintu. Kunera français. Nta muntu wankopeza. Ntukajye upfa kubaza ibintu wowe utanasubije. Basi gerageza, Paula. Attention. Uri umusirimu kandi. Attention. Reka, reka, reka. Attention buriya se i irimo nako attention a ntayirimo. Iyo attention ni e iba ihari. Atande. Ntabwo si yo atande. Hanyuma se u iri hehe cyangwa i iri hehe? I nya i. Wewe wikopeza aba bahiri. Education, education. Nayo si yo. Education, ariko zose zirimo education. Zirimo. Nabyo dukore turebe. Ese si irimo? E irimo. I irimo. U irimo. Bureze turebe. A irimo. Bureze turebe. Na Zose e zirebe. irimo. Zose Bureze zirimo. turebe. Zose zirimo. Reka turebe iryo jambo education. Bituma bitanu byanjye. Kubera ko bagukopeje se? Ah, ninde unkopeje? Ubwo se ushaka kuvuga ko iri jambo mwana wikopeza abantu ritarimo hariya n'ubundi bamaze Nta kubabona. wankopeje hano se? Bamaze Hari kubasoma. abantu ko hari inturi n'imihiriri. Neza ubundi ngira ngo ndajya gukakatingamo. Na bitanu byanjye. Ntabwo Sha. ushoboka nta na rimwe. Uyu nguyu aba atubihirije ikiganiro ubundi kandi yahagera agahinduka inturi nawe nkimubaza. Basi Ntabwo nawe bishoboka. bitanu mbaze ikindi noneho kinanire. Ubu ntabwo bishoboka, ntabwo wagishobora. Niwe naguha 10,000. Yashyire. Niwe naguha 100,000. Kiri pratique ariko apana kuvuga. Kiri pratique, ushakire ka kantu kanjye di, ushakire akantu kanjye ngo ikibazo kiri pratique nibyo mbashaka. Kandebere ijambo ubwaryo education, turebe ngo nabyo niba ririmo iryo sina naryo nakubazaga, ariko turebe ngo Ubwo education. Gusa turavumbuye. naryo ryazamo. Ryazamo. Ntabyo tutaje tubirebe ariko naryo. Yeah. Umudiaspora wo muri Amerika wavuze ngo azambaza, ko atambaza ngo mwiyereke. Ino cano se hariho n'abadiaspora? Gusa se. Tumenyane mu mforowingi. Hanyuma education naryo turaryemera. Turaryemera ko ari ryo. Yame rero. Irindi jambo nababazaga unamenya, ntabwo nyaguhawe uri inturi, niba n'uyarwanya nabyo biramunanira uretse kugera mu Kigali uti ndabyemeye, sibyo? Irindi jambo risobanura ririmo inyuguti zose, ingombajwi zose, nako inyajwi zose, niryo bita oiseau. Oiseau. Bisobanuye? Inyoni. Inyoni. Uwo ntabwo uzi iyo biva n'iyo bigana. Ariko nakubwiye ko Igifaransa nta kintu. Ariko se ariko se cyava n'ibyo cyose ni ubwo uriyizi. Ubwo uranzi. Ubwo uriyizi. Umuntu agira amagufa angahe? Uranzi. Umuntu agira amagufa angahe? Amagufwa. Amagufwa. Ko numva mbyibagiwe se? Uyasubiza. Amagufwa 32. 32 niyo ufite ubu? Njyewe wese azi ko nta magufwa, nta nyama iriho. Ubwo ashobora kuba Ubu ufite arenga. 32. Ararenga. Dictionnaire twagiye, umuntu agira amagufa angahe? 408. Magana angahe? Cyangwa ni 60. 408. Cyangwa ni 60. Akantu utasubiza, uzi ko gasa. Oya. Akantu kose kataguciye mu maso ntabwo ujya ukamenya. Oya, Ntabwo uzi ndakamenya. kwideburiye rega. Ndakamenya. Wowe ntabwo uzi kwidefanda. Ntabyo uzi. Nangahe se wowe? Ntabwo mbyibuka Si mirongo neza. itandatu? Amagufa se 200 na kugira ngo 206. 200. Ni nibura. Ni Tumbwire iki. 206, mbese mbyibo. Umuntu agira imbavu zingahe? Imbavu. Ni 12. Ntabwo mwamahurunguru. Imbavu. Ubu rero ufite 6. Ahubwo ni 6. Hano harimo 3. 3 3. Hari n'iz'inyoni. None se ko bya bintu bakora abahungu bakazana bya bintu biciyemo ni iki? Six pack. Ko mbona ari 3. Izo mbavu se? Ni 3. Muragira imbavu zingahe mani? 24. Yego. 24. Biriya bintu bavuga ngo umugore n'umugabo se bagira imbavu zingana, urabyemera nawe? Ibintu bavuga ngo umugore n'umugabo ntibagira imbavu zingana. Nawe urabyemera? Kubera umugore yavuye mu rubavu rw'umugabo, ubwo mwebwe mufite 23. None se kuko scientifiquement turabyemera? Wemera ko umugore afite imbavu muri science? Nawe urabyemera? Nta kibazo. Umuntu nibura agira litiro zingahe z'amaraso? 2. Zingahe? Umuntu agira litiro zingahe z'amaraso? En general, iyo tuvuze ngo umuntu tuba tuvuze ntabwo zarenga 3. 2. Zirarenga. Zirenga 2. Cyane Ni rwose. 2. Ni 2. Icyo Reka cyo nkubaze. ndakigaramira. Watanze amaraso muri Croix Rouge? Oya. Warayatanze? Nta n'ubutabazi murakora na bumwe? Ntajya kubutanga se nishanukije njyewe. Wowe si ukwishanutsa ariko. Kuko nawe uzayatanga, nawe uzayahabwa. Watanze amaraso muri Croix Rouge? Nibura ariya bavoma umuntu ni mililitiro zingahe? Zingahe? Mililitiro 10? Urapfumaguritse. Kira oya, atari ayo mu gacupa. Kira gisasha umuntu ari gupompa amaraso atanga amaraso. Voilà, nibura litiro 500, mililitiro nka 500 hariya. Byibuze umuntu mwayene Ibaze ko bafite ibiro baheraho 50. Utabifite ntabwo watanga amaraso. Ntabwo mbizi. Ntabwo uzi groupe sange yawe. No. Tujya groupe zingahe? 3. Nihe? A O 3 zirarenga. Hari A, hari Ndetse ariko niho mbajije. A hari A O. Urumva akaba ari na B. Na B. A O B. Ihabwa yo byose ni A ni O. Njye mfite O. Nice. Dufite A, tukagira B, tukagira AB, tukagira na O. Zuma zingahe? Ariko aho bakombayinenze bafashe A bayihuza na B, ubundi ndetse ntawe ufite A yonyine. Ntawe ufite B yonyine. Hakiyongeraho A. Hakaba n'uzifite zombi. Urumva abantu banze kuba bangahe ni 3. Hari ufite A wenyine yonyine. Hakaba ufite B yonyine. Hakaba n'ufite byombi maze abantu 3. O plus na O. None se urumva zikiri 3. Zarenze. Waramanyaguritse. Twembi. Urumenesha n'iki Paula? Mbabarira. Twenge ndi umwana wa viziyo mba nk'ibintu abandi. Umwana wa viziyo? Ngake. Ndi umwana wa viziyo. Okay, canalisation ni iki? Kanari. Canalisation. Ni kanari nke. Ni dekoderi ya kanari. Twagiye dictionnaire. Canalisation ni iki? Canalisation. Kanari ni nk'umuyoboro. Ni nk'umuyoboro. Ni umuyoboro wa kanari plus. Canalisation mva bikoreshwa mu ki kwanza? Canalisation. Iyo terime ikoreshwa mu ki? Mu gihe bari gukora dekoderi. Mu gihe bari gukora dekoderi ya kanari ubwo. Ubwo se baye nka DSTV. Ni DS. Silivers siyo. Okay, twagiye. Ikoreshwa mu ye terime cyangwa se mu ziye wayibarizwa mu biki iyo canalisation. Avuze ko ari bijyanye na dekoderi cyane cyane yerekeza muri kanari, sibyo? Kanari ni ibintu by'imiyoboro. Ushaka wayishyira na kanari do Suez, ushaka wayishyira mu bintu by'imiyoboro. Bashobora no guca kanari hano hepfo. Ni muri konsi. Ubwo niba atari dekoderi ni wifi. Wifi? Wifi ya kanari. Simana uzi kuri nturi kandi umwana wa viziyo. Canalisation uri mu murongo wowe. Canalisation ikoreshwa mu bijyanye n'imiyoboro y'amazi. Sibyo? Mu mirima cyane cyane nk'iwanyu hari mu miceri, canalisation banza gakanaliza amazi nyuma yo kubitunganya akabiki bita irrigation. Urayizi irrigation ni iki? Irrigation. Irrigation ni iki? Irrigation ni iki? Ndabizi ni by'amazi nyine. Bikore mu kinyine. Ubu kano mu rugo hari amazi iwanyu ni irrigation. Oya, amazi yo mu bishanga cyangwa mu majyepfo. Ubu hari Nyabugogo ni irrigation. Mu biyaga bigari nyine. Si ikintu cyane ariko wize ibiki? Musobanurire irrigation twavuze ko ari iki? Ni nko kuhira. Kuhira. Kandi nari mbizi. Ariko kuhira utu dutoya two bakabiyita nka watering. Ariko irrigation ni kwa kundi bakoresha moteri urugero. Ugasanga bakubita amazi hirya no hino mu bimera bihari. Wowe uri umuhirimbiri Ngenda rero. basobanura. Byibuze umuntu apfa ariye ibiryo ingunguru zingahe? Biterwa. Ingunguru zingahe? Biterwa nyuma Ikigereranyo, ahunguruwe. ikigereranyo. Hagereranywe n'iminsi. Ikigereranyo byibuze, gereranya. Niko. Gereranya. Wabuze Byibuze impamvu umuntu uretse apfa ariye nkubaza, ariko ingunguru zingahe? nkubaza, uvuga ko wavutse warazigamiwe, urya saa 5 mu gitondo na nimugoroba, sibyo? Na saa 9. Hakaba hari uwavutse na nimugoroba kugira ngo abibone ari Imana mfasha nkabona uko aryama. Ubusobanuro wabagereranya Oya, gute? ntabwo bajya Ahubwo dore kuri wowe. Gereranya. Narya indyo yuzuye. Iki? Biriya ni ukureba Ariko aratema nyine, ni ingunguru kiratema. Oya, ntabwo None se amatama arimo Cyakora ubusa? urimo pe. Ok, ngaho mbwira rero, umuntu arya indyo nako arya ingunguru zingahe? Byibuze Tuvuge umuntu nkawe. Byibuze umuntu apfa yarariye ingunguru 6. Ubundi se ingunguru zingana gute? 6. Ingunguru zitandukanye. Indetse nabyo. Ingunguru Umuntu arya zingahe se? Ingunguru 6 byibuze. Ari ibyo uyu nguyu ingunguru zose yaba Reka nkubaze. yarazujuje. Uzi ko ari umuntu Ntabwo umva, reka nkubaze. Uzi ko ari umuntu ushobora kumara nibura imyaka 5 muri koma? Oya, ni ikigereranyo. Nabyo urabizi? Manase, ntukacyakujya muri byinshi, ni ikigereranyo. Imyaka Ni ingunguru ikigereranyo. 6. 6. Umuntu apfa. Ese uko numva amaze imyaka umwaka umwe cyangwa amezi 6 Ubu se atagira- nta muntu upfa yavutse ako Nawe kanya urabizi. agapfa. Ni Oya, ikigereranyo. tuvuge wenda Ikigereranyo watangiye kubera kurya, iki? ntawe uvuka mu mezi 6 atangiye guhabwa imfashabere, ubu ni ukurya n'ubundi Agahita agapfa. apfa. Ahita apfa. Ino Ariko se ingunguru abare Amashereka aba yaranyweye harimo Ni ingunguru ikigereranyo. 6. Ubwiranya kukiza. Nk'ubu aho ugera wenda umaze kurya 3 we, Manase. Usigaye 3 nkapfa. Wowe uriye zingahe? Inde? Wowe. Njyewe Ese ni ingunguru nkeya cyane. ubundi Njyewe nta ntoya zibaho? nta nkunda kurya, nabivuze kare. Are we. Ukunda gukora iki Nta se? nkunda kurya njyewe. Eh. Ni Utumye umunezero nk'umwana wavutse ibintu bihari ndeba. Umunezero Ntabwo ugatuma dukunda ugira umubiri kurya ungana ntabwo dushobora. Iyo twavuze tureba ibintu. Reka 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 reka. Ni ukwinywera gutya akaba Ok, ari- kureba ibaye bisaba kuvuga Kureba nabi. Ibaye. Bakareba ibaye. Umuntu ari butukuza. Ibaye ni agace. Wahombe. Kabaga kari agace k'ibibazo, ariko wahareba ukaba uvuze kareba. Mu Rwanda kabayeho. Ahagana he? Nahakubwira ko harari. Kareba ibaye. Mbese naguze ahitwa Ese inzega. bavuga ibaye, nari nzi ko bavuga ngo Inzega. kareba Nti ngo ibaye. yakubitiwe ahareba inzega. Nari nzi ko bavuga ngo Bari kareba abazungu ibaye. bakubitaga ba. Reka dusoze iki kiganiro rero, sibyo? Reka dusoze ikiganiro dusonere kuganira neza, yaba na Paul arimo araganira neza, ntabwo ari inturi cyane, ariko ikigaragara Ntabwo cyo ndi inturi njye, ni ndarenze cano yacu Imana. y'abahiri n'abahirimbiri n'inturi. N'abanyabwenge Aka ni akarima nkanjye. kacu. Ni njye munyabwenge njyenyine uri hano, abandi bose. Umunyabwenge hano uri hano nubwo adahari uyu munsi ni Ahubwo Nzovu. abadiyasipora muze tumenyane. Nzovu ni umunyabwenge uri hano, Oya. sibyo? Dictionnaire. Ok, mwakoze rero, bye bye.